Bimeze wiriwe nta n'isoni. Reka undi nkubaze, uhora ugenda muri umudugudu utari wishyura amafaranga ya mituweli, nta n'isoni. Ariko nawe gitifu, ko nabwiye umudugudu ko nzabamuha ejo. Iyo ejo yawe, ejo genda yirambiwe. Ejo kuzishyura, ejo aramaze kubirambirwa, ndetse nanjye maze kubirambirwa, nta n'isoni. We rindira ejo nzatanga. Rindira y'iki? Rindira nayo dukeneye mu gihe mudugudu amaze iminsi ambwira yuko ko wanze kwishyura amafaranga ya mituweli. Ubumva wuzuye cyangwa ufite ikibazo mu mutwe? Ni ikihe kibazo ufite kitatuma wishyura amafaranga ya mituweli? Ejo bundi nupfa sinjye bazayibaza. Nzatanga ejo basi. Iyo ejo yawe njyewe ndayirambiwe, nta kintu nkenewe. Zana amafaranga ya mituweli aha ngaha tugiye kukwishyurira. Ejo bundi numara nuhura n'ikibazo ninjye bazabibaza. Ejo bundi niba kugonga ninjye bazabibaza. Ninde ukeneye kukuvuza? Ninjye ukeneye kukuvuza. Gira vuba vuba. Amafaranga nzaguha ejo. Unogira ngo tugenze gute se ubwo? Ngo nguki? Amafaranga n'ejo. Amafaranga ngo n'ejo? Amafaranga n'ejo. Mudugudu umaze iminsi umubwira gute? Namubwiye ejo. None se ejo umaze kuzimubwira kangahe? Ejo ngo amafaranga yaguye ejo maze kumubwira kangahe? Ejo nibwo niwo munsi wa nyuma nukuri. Tumaze kwirambirwa mu mudugudu ambwiye ejo yawe amaze kwirambirwa, ndetse nanjye maze kwirambirwa. Ubwiza ukuri mwabana, nubwo mumaze iminsi mutunanira, ndakubwiza ukuri. Ndahita nkupakiza panda gare muri iyi minsi bitageze rutari wa amafaranga nako ndabihinduye. Za amafaranga ngakira vuba vuba. Nese uragira ngo bigende gute giti? Mu mifuka ye n'amafaranga ufitemo. Ako ko nakubwiye ko nzaguha ejo, uragira ngo ugenze gute? Ibyo nibindi bazamu mifuka ye ndebe ko n'amafaranga ufitemo. Kandi urimo kuninza, mfite abantu benshi cyane baba banyeneye bari kumbwira ibibazo byanyu ngomba gukemura. Uragira ngo bigende gute? Niba udashaka amafaranga nzaguha ejo, uragira ngo bigenze gute? Reka nkubaze. Urumva? Ni ibivumvuri byinshi ufite muri icyo gihaza cyawe, ni ibitera byinshi ufite muri icyo gihaza cyawe, ni ubucucu wakuranye cyangwa n'ababyeyi bakureze nabi. Ariko sha ako kanwa muri iyi minsi maze kubibona kirava meza amafaranga ngaho. Ibyo ivumvuri ufite mu mutwe ntabyo nkeneye, bitana ndakukubanga cyangwa amafaranga azaboneka ejo. Ni gutyo urakeye kuvuga sha? Uri kuntwara umwanya ahubwo. Amafaranga nzaguha ejo. Ngo gira vuba, gira vuba. Reba umuntu uhamagara azana yose amafaranga ngaho. Gira vuba mite nkubwira none. Gira vuba. Hari hakurya hari abantu benshi banegereje bakeneye ko mbakemurira ibibazo. Ababyaye amafaranga ako giti wapfuye amatwi. Goki wapfuye amatwi. Igeneye ngo amafaranga nzaguha ejo. Ejo nuza kundeba ukayabura ari guzambwira ibyo byose. Ariko sha reka nkwereke ikintu kigiye. Nta kintu wankora, nta kintu wankora. Iki kigiye kuriki. So wanze kunyishyura? Niki? Wakora nkwereke. Wakora iki? Reka nkubwire. Iyi myenda uzayibona ariko wishyure mituweli. Ariko sha iki nicyo gihe nanjye bajye imitungo yabo sha, bajye ibiceri. Dore ibyo maze kubagezaho ni byinshi cyane. Haba imihanda narabahaye, amazu ndayabahaye, imodoka bazigeraho. Sha nta gisigaye ngubu ngiye kuyajya nyabajye nyabamyunyuze kuje abe urandebera sha. Fari ibyo biganza cyane. Ariko reka nkubaze, kuri kubungera muri mudugudu nka rombi urimo kujya he? Ubwo ni kwirirwa ngata mfite ibibazo ashatse nabi. Urubyiruko rw'iki gihe ibibazo mwa mufite nkibe. Reba n'ukuntu nanutse byagenze kuyabunanuke sha. Ntago ngende nashatse nabi. None ngo washatse nabi byagenze ute se? Yaransohoye. Yagusohoye bigenze ute se? Yaransohoye yazanye abandi bagabo b'abanyamahanga waba diaspora. Yaransohoye. Kwirirwa mbunga. Ariko ngira ngira nyiba vuga cyane numva ariko ntabwo ndi gukumva. Nene nakubuze ngo uzunyemurire ikibazo. Ikihe kibazo se? Wirirwa ubunga nawe muri quartier twarakubuze kandi nguri umuyobozi. Nta birugira nta reba ibyo nkora ntiwite ku byo nireka nkubaze. Mudugu mwibaza. Icyo kibazo ufite ni ikihe se? Ngo mbwira numve dukemure abana ni benshi cyane. Umugore yansuye mu nzu papa na mama bansigiye. Ayitsoramo. Ubu twasezeranye ivangamutungo. None so yawe tugikemura ute? Nirwa mwiga kubiro nkagena aho ndahagira ngo wagiye. Nyura ngukiya wirirwa ngo ujye kwishyuza mituweli. Kwishyuza mituweli gute umuturage wawe adafite n'ahantu aba? None se reka nkubaze. Kuba udafite ahantu ho kuba byagenze ngo ndumvishe ngo nabaye inzererezi. Nyuma byagenze utese kuyaguha inzererezi. Nta rugo ufite ntabwo mperuka tugusezereza hariya ukaba ufite umugore. Mudugu rya joro. Ubukwe bwaraye bubaye abyuka nsohora nanjye. Nanjye cyangwa kubera cyangwa gutera akabaro kirakunaniye. Byananiye iki se yankundi? Yiza nkundira. Ntabwo yiza nsohora. Ese gusohora kucyaki? Yaje inzu yayibariye. Nazanye mubujije kandi kubera inama zawe mbi. Ngo dusezerane ivangamutungo ngo uramwana ngo uramuzi, ngo nyine uramuzi ngo mwarakoranye. Bahita bansora mu mudugudu rero. Ariko reka nkubwire. Ikirego cye ni ikibwira vuba njya ukemura ibibazo by'abantu. Gicaka inzu yanjye ukamusohora. Niba uzamushyira ku biro urara ntabwo mbizi. Ubwo nicyo kibazo ufite. Ikibazo nyine mfite nuko nari nabikubwiye nyine ngiye. Nshaka ko ndabizi ufite ibirego byinshi ariko nyine ukuntu nshaka ko nongera ngasubirana inzu yanjye. Ufite amafaranga yo kuya ukemura ikibazo cyawe. Uba witonze. Kwagutansanze mu biro. Meza amafaranga angagira fafa. Ndabona uri kuri no kuyamba. Kiravava za nanga. Ntabwo nakurangiza 5. Ngo ngiki 5000 nivyo byagukemura ikibazo kiri hari. Asa mudugudu ko iri ubunga gakoreye angahe? Reka nkubwire. Ako ongera andi amafaranga angahe? Wo mudugu wowe rero. Kiravava. Nta kibazo. 6000 nivyo byagukemura ikibazo. Ariko sobanduye ko ufite ikibazo n'umugore wawe. Ariko mudugu ongera ikindi cyumba nga ibibazo byenda bikemura neza sinuzi kuko ndi ibibazo neza ndayongeraho bibaye bingahe 7,000 7,000 nta mafaranga make nabonye ufite amafaranga menshi cyane uba wirubunga muri quartier nta n'ijana wakoreye ntaki nawe urimo biswe kuba ndi kubongera ntabwo bikurebye ngibyo ongeraho amafaranga ngaha ngukemure ikibazo cyawe numvise kinakome uranga kongera amafaranga ntacyo nkemura cyava vuba nsigariraho koko gera vuba you understand uko bizi kwa gitifu duhembwa amafaranga make ntabwo bize urumva icyambere uzi ko mfite abana hariya mfite umugore urumva unuzi ko no abana nubwo baniga wamaye amafaranga nkagukemura ikibazo cyawe urasubirana inzu yawe usubirana umugore wawe ntabwo uri kubyumva kiravabaza ntaga mukemura ikibazo cyawe itika maze mbitekereze ariko uratekereza iki ntabwo na wenda wobaje gukemuza ikibazo utabitekerejeho ntabwo nayabura make kagira vava cyane igendere ntabwo nabura make cyane ndakumujya mu gite amafaranga afite nayo maragiye soni zo kuyaguha ko ni make cyane ntacyo yakumarira nangahise ni amafaranga 5000 mbere n'inyuma reba ubwo ntabwo ufite amafaranga menshi cyava ariko ngukemura ikibazo cyawe ugende ukajya nkora mu mufuka dore ubahise nkozemo cyava ndabona amafaranga menshi cyane ndagukemura ikibazo cyawe nk'uko ubishaka niyo yonyine mfite imbere n'inyuma aya niyo urimo kumva ariko giti mfite ikibazo kuko twagutoye nk'umuntu w'umuyobozi adukemura ibibazo nkaba nkwaye amafaranga ese giti iyo ntabwo aba ari ruswa ubutanga ntabwo ruswa mba nkuhaye njyewe reka nkubaze ruswa ni icyaha abaturage b'iki gihe reka nkubaze uko bizi hari ikintu cy'ubuntu kikibaho nubwo nyobora ugomba komereza ikibazo ngize ni kimwe kuki wiyamamaje kwiyamamaza se nariyamamaje kuyagomba yobora ubwenge ufite ntabwo uzi gutekereza gitifu kamubwira amafaranga tuba tuguhaye ayo mafaranga mba nkwaye mba nkoze icyaha ariko ukuri kumbwira ngo ufite ngo abana ngo urarira sinzi ufite ngo abana 5 wabyaye leta iravuga ngo ibyo byarabushoboye kurera none uraza twe twagutoye ngo ujye udukemura ibibazo ukaza kutunyunyuza imitsi yacu mikeya gusa urumva gitifu ubwo tuba tugananye ariko shareka mbanze mwibwirire nangiye kuba gutangiye kunsozogura uratuma ikibazo cyane atakemura kandi amafaranga nyine yaguhaye none se ndeka nkubaza iby'urugo byanjye birakureba ese se ubizanye ariko twari twabirangije uratuma nagikemura giti ngareba nkaje utarangira nimuwe nta hantu ufite ho kuba ndi kwirirwa mbunga nk'inzererezi ndi kwina ndara mu mikoki ukaza ukanyaka amafaranga wumva ko nkora ko reka nkubwire ikindi kintu wewe urwaye mu biro uhembwa reka nkubwire urumva akumubaza jya reka nkubwire ikintu ongeraho igihangaha urumva yuko utatsanze muri bro wakagombye kunsanga muri bro ikibazo cyawe ngakemura neza ndakigwa ariko ikirego cyawe yogera vaho ndagiye kigomba gukemuka bahitonze kigomba gukemuka hasi ntabwo uri kubyumva iyo nkubwiye ntabwo wumva kigomba gukemuka igisigaye rero urumva igisigaye ni kimwe urumva mbona uri kurenga hariya irukanka geragera vuba ikibazo cyenda gikemurwa reka nkubwire ubundi abana b'iki gihe muzabe mwumva ikibazo cyenda gikemura nyaruka mbona uri kurenga hariya higiriya si byose ngiye kucyitaho ukiraba icyambe mu gikemura oya genda nta amafaranga aravuna nzakurega twese badufunguye ko naguhaye ruswa hatagira umuntu utubonana akagira icyo atekereza si byose ngo genda ihute hakuranyumvira no kuri kugenda bivuga mu bantu sha ihute genda ndagikemura kiraba icyambe mu gikemura gahihute sha niko iruka urandebera ntago bacyumva abo nyobe muri aka kagari kanjye sha reka njya kugikemura n'ubundi dore mbabonye ko kurara.